Eka tubasubize kandi tubifurize gukomeza kwihangana muri ibi bihe turimo ku nshuro ya 2026 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 kuko mumaze kubimenyera rero Bitini TV tugenda tubagezaho ibiganiro bitandukanye bitanga ihumure bishobora gukomeza kutwubaka ndetse no gutanga ubutumwa butandukanye turi kumwe n'abayobozi n'abantu batandukanye haba mu nzego bwite za Leta ndetse no ku miryango itandukanye nka Ibuka aho rero ni mitandukanye tugiye kuganira ku byinshi bitandukanye n'ibiganiro bitwubaka n'ibiganiro by'ihumure n'ibiganiro bishobora kudufasha kumenya amateka yaranze Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 ni ibiganiro kandi bishobora gutuma turushaho gusobanukirwa by'umwihariko urubyiruko kugira ngo nk'abanyarwanda b'ejo heza hazaza dukomeze kunga ubumwe twirinda icyadutanya tukagenda dukurikira n'ubuhamya kandi budufasha cyane cyane twifashishije abimana afashije bakarokoka Jenoside barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ntibyari byoroshye n'inzira y'umusaraba hari benshi bagiye barokokera mu bice bitandukanye nibo turi kumwe mu kanya gato tuza kugenda twakira kugira ngo badufashe mu buhamya butandukanye gye rero ndi Celestin Abibishoma uko ugiye kugezaho iki kiganiro mbere yuko nakira abatangabuhamya ndi kumwe n'abayobozi batandukanye harimo umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge ndetse n'umuyobozi wa Ibuka muri aka karere baradufasha gutangira iki kiganiro hanyuma umwanya uri buhite ukurikiraho duhite tuza noneho twakira n'abaduha ubuhamya nk'imwe mu nzira ishobora gutuma turushaho gusobanukirwa n'amateka yaranze iki gihugu cyacu aha rero turaza kubigaruka kubera ko kwibuka muzi ko ubu uyu mwaka turimo tubuka mu buryo budasanzwe turi kwibuka twibukira mu ngo zacu mu ngo aho turi mu rwego rwo kurushaho no guhangana no kwirinda iki cyorezo cya coronavirus cyatumye gahunda itagenda neza uko yari isanzwe igenda ariko kandi kwibuka nk'uko nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame atangiza gahunda cyangwa se umuhango wo kwibuka kuri inshuro 2026 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda bigarutseho ko nubwo ari icyorezo cya coronavirus ariko kidashobora kudukoma mu nkokora kidashobora kutubuza kwibuka ariyo mpamvu harimo hakoreshwa ibitangazamakuru bitandukanye amaradiyo amateleviziyo ndetse n'imbuga nkoranyambaga natwe rero nka BTN turahari kugira ngo ubuhamya n'ubundi butumwa bubagereho reka muri studio nakire abatumirwa turi kumwe nari maze kubabwira n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge tubahe ikaze muri studio za BTN TV mwongere munibwire abadukurikiye murakoze cyane nitwa Ngabonziza Emmy kandi ndi umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge ndabashuje mwese abadukurikiye murakoze cyane turi kumwe kandi n'umuyobozi wa Ibuka muri aka karere ka Nyarugenge namwe tubahaye ikaze murakoze turabashimye umwari tumwe kugira ngo tugirane ikiganiro turabashimye murakoze ukabibwira nitwa Rutayisire Masengo umuryango wa Ibuka mu karere ka Nyarugenge murakoze cyane rero ngaba batumirwa turi kumwe ariko mu kanya gato nk'uko narimbi babwiye turaza no kwakira abaduha ubuhamya ariko nk'umuyobozi wa Ibuka Masengo narahabwaza kuduha turaza kwakira undi mu kanya ariko reka muri iki kiganiro cyacu tubanze twakire by'umwihariko umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge kuko kugira ngo ubuhamya butangwe kugira ngo tube turi kumwe n'ubuyobozi ni gahunda yateguwe n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu butureberera kandi bugomba kudutegurira ejo heza hazaza no kugira ngo turusheho gukomeza kwibuka ari nako twiyubaka umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge tugiye kubaha umwanya uburyo by'umwihariko wa Nyarugenge ariko n'abanyarwanda muri rusange barimo kwibuka ndetse nicyo tugiye kwibandaho kugira ngo abanyarwanda barusheho kumenya amateka murakoze cyane kutwakira nanone ndagira ngo nsuhuze abadukurikiye by'umwihariko nsuhuze abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri 1994 mbahumuriza mbabwira ngo nk'abanyarwanda twese turi hamwe kandi nk'uko tutigeze duhema gukomeza gufatanya mu rugamba rwo kubohora igihugu ndetse no guhagarika Jenoside nyuma yaho tugafatanya mu rugamba rwo kubaka iki gihugu nyuma ya Jenoside uyu munsi igihugu cy'u Rwanda kikaba kiriho kikaba gitekanye kikaba gifite abanyarwanda bunze ubumwe kikaba gifite icyerekezo gisobanutse tukaba dufite ubuyobozi bwiza kandi bukunze abaturage bubitaho bubareberera uyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame uyu munsi ndagira ngo mbabwire ngo mukomere mwihangane turi kumwe kandi wowe wacitse ku icumu ntabwo uri wenyine akarere ka Nyarugenge ndetse n'umujyi wa Kigali
Rwanda muri rusange turi muri iki gikorwa turi muri bihe byo kwibuka ariko twibuka yuko twibuka bacu bazize genocide yakorewe abatutsi duharanira no kwiyubaka tukarushaho kuba ku Rwanda biza tukarushaho kwiyambura amateka mabi yaranze igihugu cyacu tukarushaho kuva muri riya curaburindi buri wese yararimo muri kiriya gihe cyo muri 1994 ubwo twabonaga igihugu cyabaye umuyonga uyu munsi tukaba tumaze kugera ku rwego rwiza rushimishije aho buri wese yagaruye icyizere cyo kubaho ndagira ngo muri uyu mwanya nkumuriza abacitse ku icumu ndagira ngo mbashimire by'umwihariko mbashimire kubw'umutima ukomeye umutima wo kwihangana umutima wo kubabarira mbashimira kubw'uruhare bakomeje kugira mu kongera kubaka u Rwanda ruzima u Rwanda rwuzuye ubumwe bakirengagiza cyangwa se bakiyambura akababaro bari bafite bagashyira hamwe nk'abanyarwanda bakongera kubaka igihugu ntabwo bigeze bagira umutima wumva ko wahera muri ibyo muri icyo gihe cy'icuraburindi ntabwo bigeze bagira umutima wo gutekereza kwitura inabi wabagiriye nabi wabagiriye nabi ahubwo barushijeho guharanira ubumwe hagati y'abanyarwanda ndabashimiye rero by'umwihariko kandi uruhare rwanyu na n'ubu turacyarukeneye uyu munsi wa none dushobora kuba tugeze ku rwego rushimishije nibyo ariko turacyafite urugendo rukomeye rwo gutegura neza urubyiruko rwacu gutegura abadukomokaho gutegura abagize imiryango yacu kuko uyu munsi tuvuga twibuka ku nshuro ya 2026 genocide yakorewe abatutsi u Rwanda rufite nibura hafi 70% by'urubyiruko rw'u Rwanda rugira 70% bigize u Rwanda bigize abaturage bose b'u Rwanda ari urubyiruko abo rero bose ntabwo bagize narigiye kuvuga ngo bagize amahirwe yo kumenya nyakura amateka kuyabamo ariko bagize amahirwe yo kutabibamo kuko na amahirwe bavutse nyuma yabo ariko nanone ntabwo babibayemo ku buryo bashobora kuba babyumva neza nk'ababibayemo ni gihe rero gikomeye cyo kugira ngo twebwe nk'ababibayemo twebwe nk'ababyeyi twebwe nk'ubuyobozi butandukanye bw'igihugu cyacu mu nzego zitandukanye tubashe kwigisha neza runo rubyiruko tubashe kuruha amateka nyakuri tubaho ukuri kw'amateka twabayemo kugira ngo bubakire ku kuri murabizi neza wubakiye ku kinyoma asarura iki niyo mpamvu ngira ngo isabe buri mubyeyi wese buri munyarwanda wese aho ari ubabaye muri iki gihugu akabaza amateka igihugu cyacu cyanyuzemo akabaza amateka ya genocide yakorewe abatutsi yuko uyu mwanya turimo kwibuka ndetse turi no mu bihe bidasanzwe byo kwibuka mu buryo budasanzwe bitewe n'ibihe turimo byo guhangana n'icyorezo cya coronavirus tuguma mu ngo zacu tubikoreshe nk'amahirwe gukomeza twibuka ariko tunigisha amateka abana bacu cyangwa se n'abari mu miryango yacu tubabwize ukuri kw'igihugu cyacu tubabwize ukuri kw'amateka y'igihugu cyacu kugira ngo tubashe kubaka u Rwanda ruzima nk'uko twagasezeranyije ko turi kumwe kandi dukomeje kwifatanya n'abanyarwanda muri rusange ndetse n'abacitse ku icumu by'umwihariko dufite gahunda yo gutanga ubuhamya gusangira amateka hano muri Kigali by'umwihariko muri Nyarugenge murabizi neza yuko mu gihe cya genocide uyu mujyi wa Kigali wari uyobowe na Colonel Lezo Darcisi yari umusirikare ariko nanone akaba yari afite imbaraga nyinshi ku baturage yabashaga gutegeka agategeka abasirikare akanategeka n'abaturage gukora ibyo bakoze muri genocide ibyo rero byateje ingufu bigira n'ingaruka zikomeye cyane ku baturage ku batutsi bari hano muri mu mujyi wa Kigali kuko niho hatangiriye ubwicanyi hatangiriye genocide ndetse inafata n'intera ikomeye kuko benshi barahaguye benshi bashyizwe mu bice bimwe bitandukanye birimo nka muri Kiliziya Mutagatifu Karoli Rwanga za Saint Famille hano hirya kuri Saint Andre Nyamirambo ukazamuka haruguru kuri Baoba aho hose hagiye hakusanyirizwa abatutsi bahiciwe bashyiraho za bariyeri ako kanya batangira buri wese washoboraga kuba yahunga abarokotse baba bakeya n'abarokotse bagiye bahindutse impunzi bayobozi mu gihugu cyabo abandi bagwa mu nzira bahunga abandi bajya no hanze y'igihugu cyabo ariko kugeza amahirwe nuko dufite ubuyobozi bwiza bwabashije no kurokora abarokotse bukabasha no kugarura n'abari bahunze igihugu
niyo mpamvu rero uyu munsi wa none dufite abatanga buhamya bari buze kudufasha gusangira aya mateka kugira ngo tubashe guhumurizanya ndetse tunerekana n'urugendo tugeze twakoze nakwita urugendo rw'umusaraba benshi nubwo ari iby'umuntu ku giti cye agiye kuvuga ariko akenshi usanga tubisangiye kuko hari abarokokiye hamwe hari n'abarokokiye ahandi kandi jenoside uburyo irakozwe yari iteguye mu buryo butangaje kuko yari iteguye mu buryo busobanutse igihugu cyabigizemo uruhare ubuyobozi bwabigizemo uruhare kwigishwa birakorwa abantu baritegura interahamwe ziratozwa ibikoresho birashakwa hanyuma bihita bishyirwa mu bikorwa rero byakozwe mu buryo busa nk'aho ari bumwe mu gihugu hose uyu munsi wa none rero uwatanga ubuhamya ari umwe usanga kenshi ari urugendo rw'umusaraba usangiwe n'abantu benshi niyo mpamvu rero yo gutanga ubuhamya no kubusangira bituma twese tubasha kwibuka nyakuri tukibuka uko urwo rugendo rw'umusaraba buri wese yagiye agira ariko nanone tukareba n'intambwe tumaze gutera twiyubaka uyu munsi ndagira ngo rero mu kanya gakurikiraho ntaharire abatangabuhamya ntaharire na perezida wa ibuka hano mu karere ka Nyarugenge ku butumwa yifuza kugeza ku badukurikiye ndetse no ku barokotse by'umwihariko hanyuma tuze no gutanga umwanya n'abo dufite abatumirwa bari hano badusangiza amateka mwebwe mutazi ibyabereye muri Kigali mwebwe mutazi uko jenoside yakozwe n'uko yateguwe haba mbere ya 1994 ndetse n'uburyo yashyizwe mu bikorwa muri 1994 n'amateka yagiye aranga abantu batanu abanyarwanda mu buryo bwo kwiyubaka ndabarabise kugira ngo mubikurikiranire hafi mubashe kwiyumviranya kuri byabaye reka rero ibi turabikora mu rwego rwo kugira ngo twibuke uyu munsi tuniyubaka ariko nanone biri mu rwego rwo kugira ngo dusigasire amateka tunabungabunge ibimenyetso bya jenoside yakorewe abatutsi kuko uyu munsi ibi tuba tuje gutanga nk'ubuhamya cyangwa ibiganiro dutanga birabikwa bikazerekwa rwa rubyiruko turimo tuvuga 70% rugize abaturage bose b'u Rwanda ejo cyangwa ejo bundi igihe nzaba ntariho cyangwa igihe mugenzi wanjye azaba atakiriho cyangwa se n'abandi batangabuhamya bamaze kugenda bajya mu begereza izabukuru igihe tutazaba tukiriho hazasigara aya mateka akomeza bungwabungwe tubashe guha abanyarwanda tubashe guha abazadukomoka amateka nyakuri yaranze igihugu cyacu ndagira ngo rero mbashimire ukanya mumpaye mbaye n'umwanya kugira ngo tubashe bagenzi bacu babashe kugira icyo bavuga bashe kudusangiza abanyarwanda murakoze cyane murakoze cyane nk'uko mumaze kubyumva ntacyo nakongera ko kirenze cy'umuyobozi ushinzwe kurwa akarere ka Nyarugenge avuze uretse kuba twafata umwanya mu kanya gato tukaza gukurikira ubuhamya tukamenya cyane cyane urubyiruko bahereye ku munsi w'ejo bundi ejo bati dusubizemo amafilime turebe uko byari bimeze muri 1994 nyuma yaho tukurikira ubuhamya tumenye uko abantu barokotse kuko twumvaga gutya gutyo ni benshi mu rubyiruko bavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda nuko bavutse nyuma y'igihumbi kimwe 1994 harimo abavutse mu 2000 batwereje ubutumwa bavutse muri 1998 uyu ni umwanya rero n'abadukurikiye ariko kandi namwe mwavutse mbere kugira ngo kuko abantu barokotse barokoke mu bice bitandukanye ugasanga ubundi buryo agace kamwe bahigwaga ugasanga siko no mu kandi gace byari bimeze niyo mpamvu turi kumwe n'abaza kudufasha hari abarokokiye muri Saint André Nyamirambo hari abarokokiye Saint Famille hari abarokokiye mu cyo bitandukanye nk'uko umuyobozi ushinzwe kurwa karere amaze kubivuga ubwo rero niyo mpamvu tugiye kure kugira ngo dusangire ayo mateka ni ukugira ngo turusheho kwibuka tuniyubaka kuko kwibuka byo bigomba guhoraho bizanahoraho kugira ngo tumenye aho tuvuye aho tugeze binadufashe gutegura ejo hazaza tumenye ngo turagana he aho tugana ikiriho nuko tugomba kugana aheza kandi hunze ubumwe cyangwa se dusenyera umugozi umwe reka mbere ko twakira abatangabuhamya batandukanye turi kumwe hano harimo n'umuyobozi wa Ibuka mu karere ka Nyarugenge ariko nabanza afate nk'iminota ibiri agira ubutumwa atanga bw'umwihariko ndetse nizera ko banadufasha gukomeza kwihanganisha imiryango y'ababuze ababo muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda abarokotse akomeze abahumurize kugira ngo tuze noneho twinjira umwanya w'ubuhamya nyirizina umwanya n'uwanyu murakoze nyakubahwa muyobozi w'akarere kacu ka Nyarugenge namwe nyakubahwa munyamakuru wacu ndagira ngo mbashimire ko muduhaye umwanya wo kugira ngo tugire icyo tubwira abantu bacu aho baherereye mu mago yabo kuko
ndakeka yuko mu banyarwanda twese ubu abe twese ijana ku ijana twakagombye kuba turi mu mago yacu. Rero ubu murimo kutureba kuri televiziyo ya BTN, ntangiye rero mbihanganisha mukomere mudadire bityo iki cyorezo twizere yuko kizarangira kandi tukongera tukabonana tukongera rwa rukundo rwacu twagize ubwo 94 yari ingabo za FPR zari zimaze gufata igihugu duhoberana twishimye. Ndakeka n'ubu ngubu na n'iki cyorezo cya COVID nikirangira ko dushobora kuzongera tukabonana tukishima tugashima Imana. Rero ubutumwa ngira ngo mbagezeho ndagira ngo mbabwire ngo dufite igihugu kidukunda kitureberera umunsi ku munsi. Nkuko nabivuze mu minsi ishize byababaza bikanababaza abantu benshi cyane turamutse twumvise umuntu wacu wazize iki cyorezo yararokotse akarokoka interahamwe akarokoka amasasu akarokoka amagrenade akarokoka nta mpongano hanyuma tukumva yuko aka gasimba katareka umuntu atareba n'amaso kaba kamuhitanye. Rero ndabakangurira yuko muguma mu mago yanyu mukicara mukabwira abana banyu amateka yababayeho. Ndakeka ko ari uwo mwanya nyuma y'imyaka 26 ishize niwo mwanya tubonye kugira ngo tuvuge ku mateka yacu twandike amateka yacu abafite abana bajye kuri za machine mubabwire bandike ayo mateka muyabike ahantu bityo ayo mateka nayo abo bana bazayifashishe mu gihe kizaza nabo basobanura genocide kuko genocide ni icyaha gikorerwa inyoko muntu. Umunyarwanda ubu tujya tuvuga ngo twebwe twacitse ku icumu twakorewe genocide ariko n'umunyamerika n'umukongomani n'umubirigi n'umuzayirwa bose ni icyaha cyakorewe inyoko muntu. Rero aya ni amateka agomba gusigasirwa imyaka n'imyaka. Rero ndagira ngo mugire umwanya wo kuganiriza abana kwandika amateka kwibuka mwicare mufate umwanya mutekereze ku mateka yababayeho muyasobanurira abana mwibuke abantu banyu mubabwire mu mazina. Hari n'abandi bantu mu rugo bashobora kuba bararokotse ari babiri cyangwa ari batatu batararokokeye ahantu hamwe umwe mwishanje aho mwarokokeye amatariki mwibuke mwibuke ibyo bintu byatubayeho hanyuma mu gihe kizaza ayo mateka tuzayiyambaze dusobanura ayo mateka nyine yatubayeho. Rero muri makeya ndagira ngo mbifurize gukomera mbabwire ko dufite icyizere cyo kubaho aho twavuye twavuye ahantu hakomeye cyane 94 nta twatangiye ubu umuntu atambuka mu muhanda bakavuga ko yacitse ku icumu ariko ndakeka yuko kubera ukuntu ubukene twari dufite twari dutangiriye kuri zero ariko uyu ngubu umunsi turi abanyarwanda nk'abandi ntushobora gutandukanya uwacitse ku icumu utaracitse ku icumu kubera icyizere igihugu cyaduhaye baduha amahirwe yo kwiga baduha amahirwe yo kubaho igishoboka cyose. Dushima rero na leta yacu leta y'ubumwe uburyo ihora itureberera n'uyu munsi barimo kutureberera rero bagira ngo n'iki cyorezo kitazaduhitana niyo mpamvu twabakanguriraga kuguma mu mago yanyu mutekereza cyane ku bacu baburize ubuzima mu 1994 muri genocide yakorewe abatutsi. Murakoze. Murakoze cyane. Ni Bwana Masengo, ni perezida wa Ibuka mu karere ka Nyarugenge. Reka rero mu kanya gato tujye gufata akaruhuko k'umunota umwe gusa ubundi tugaruke muri studio live cyangwa se uko mudukurikiye turahita twakira umutangabuhamya wa mbere. Turaza kugenda dukoresha iminota nka 30 muraza kutwihanganira ubundi gutanga ubuhamya byagumye kumana nk'umunsi wose kuko ni urugendo rurerure ni urugendo rwafashe igihe kirekire ugasanga muraza kubyumva mu buhamya. Ntabwo natinya kubikora umuntu ushobora gusanga yarapfuye inshuro zirenze imwe ariko kubw'Imana ishobora byose ugasanga umwuka bazi ngo byarangira ariko ukabona arimo arahumeka. Bamwe tugiye kuba turi kumwe kugeza uno munota. Urumva rero kukubwira ngo nanyuze muri iyi nzira nanyuze ahangera aha umwaka 2025 kuko tugiye kubanza twakire uduha ubuhamya ko kuva mu mwaka 1990 kugera byibura mu 1994 inzira yanyuzemo. Urumva ni ibintu byagumye gufata n'umunsi urenze umwe ariko kugira ngo tucunguze uburyo umwete ni ukugerageza nyine kubirezima
munca make ubwo birumvikana hari byinshi bitari buvugo ariko bitoroshye nukureba ibyo amateka ashobora kudufasha cyane nubwo yose yadufasha hanyuma minota 30 byibura tuze kumva ubuhamya nyuma yaho noneho twumve nubundi buhamya nanone muraza kumvamo namazina y'abantu bamwe bari abayobozi muri leta ya mbere yanagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mwumve noneho mu 1994 nyirizina uburyo wibaza uburyo umuntu yarokotse ku buryo abatemera n'Imana ngira ngo n'umwanya wo kwemera ko Imana ibaho kandi ishobora byose reka rero nk'umuyobozi cyangwa kuri wakareka Nyarugenge tubashimire kuba mugize uruhare kugira ngo mubanze mutange ihumure mubanze mu mihanganishe imiryango yababuze babo muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mubihanganishije ndetse no kugaragaza ko nk'ubuyobozi muri hafi abarokotse genocide kugira ngo leta nk'umubyeyi bumve ko ihari kuko nubwo babuze umuntu yabuze abi ariko leta n'umubyeyi umubyeyi arahari wabuze umubyeyi ndakubye ariko leta nk'igihugu mwabisobanuye neza cyane ko umubyeyi ahari ndetse nk'ubuyobozi bwiza namwe tubashimira kuko uyu mwanya wo kugira ngo abantu bari mu ngo zabo bashobore kwibuka bakurikiye ubuhamya cyangwa se ubutumwa hano nabyo ni byo kwishimira ubwo twasoza tubashimira kugira ngo twakire n'abatanga ubuhamya mwakoze cyane muyobozi mwakoze cyane namwe Imana ikomeze ibane namwe kandi wowe ucitse ku icumu umura ntabwo uri wenyine turi kumwe nubwo waba warabuze uwawe ariko ufite igihugu ntabwo wigeze ugitakaza kandi ufite ubuyobozi bwiza buzahora hafi yawe ukomeze wihangane mu kanya gato rero n'ubuhamya bukubiye mu butumwa bw'abantu benshi batandukanye mwari mwagiye mutugezaho mutubwira muti nyaboneka mudufashe kuko tutari bushobore kwibuka duhuriye hamwe ubwo nshimiye by'umwihariko Trésor umfashije ku buhanga bw'ibyuma ndetse na Janvier uri kuri kamera n'imbere yanjye kugira ngo aya majwi n'amashusho abagireho ameze neza n'ubuhamya mushobore kubwumva neza cyane kandi nizere ko budusigira isomo rikomeye bikadufasha kurushaho gutegura ejo heza hazaza hazira amacakubiri reka dufate akaruhuko gatoya tugaruke twakira abatangabuhamya turagarutse rero nk'uko twari tumaze kubibabwira ko mu kanya gato twakira noneho abaduha ubuhamya tubishimira cyane umuyobozi ushinzwe ikorwa karere ka Nyarugenge mu kanya gato tumaze kudufasha kuduha ishusho muri rusange yuko abadukurikiye bari mu ngo zitandukanye bibukira mu ngo ko bagomba gukurikirana ubutumwa n'ubuhamya ndetse n'izindi nyigisho n'ibindi biganiro bidufasha gukomeza kwibuka twiyubaka dushimira Nyarugenge muri rusange by'umwihariko biragaragara ko rwose ntako batari kugira kugira ngo ibiganiro bikomeze kugera ku baba badukurikiye ndetse barushe no gusobanukirwa amateka turagarutse rero nabwiye ko tugende twakira mu byiciro abatangabuhamya nagarukanye na perezida wa Ibuka ariko mu cyiciro cya kabiri nibwo aza kudufasha cyane ariko nka perezida Ibuka ashobora kugenda yunganira umutangabuhamya reka by'umwihariko nakire umutangabuhamya turi kumwe banze bwire abadukurikiye ubundi tumuhe umwanya kugira ngo duhe ubuhamya murakoze nitwa Rugero Paula abandi umuturage utuye hano mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda nkaba ndi umwe mu bagize inama y'ubutegetsi y'umuryango Ibuka abanshinzwe komisiyo y'imibereho myiza y'abashyitsi b'icumi mu bihugu by'igihugu murakoze cyane mwabyumvise rero ni Pole akaba n'umuturage wo mu karere ka Nyarugenge ariko akaba hari no muri mwabyumvise mu buyobozi bwa Ibuka no ku rwego rw'igihugu niwe rero tugiye gumarana iminota byibura nka 35 y'ubuhamya bwa mbere tugiye guheraho kugira ngo tuze twakira n'ubundi buhamya bw'undi nanone reka tubahe umwanya mutunyuriremo turabizi ntabwo biba byoroshye ubuhamya bw'ubuzima umuntu yanyuzemo bwafata nk'iminsi yo iminsi ngahe n'umunsi ngira ngo aba mutoya ndabizi ko ari no kubagora kuvugira umuntu ngo gerageza mu isaha imwe cyangwa minota 35 murakora ibishoboka byose byibura nk'urubyiruko rudukurikiye ndetse n'abandi baturarwanda muri rusange n'abarokotse genocide nabo badukurikiye bamenye inzira mwanyuzemo ndetse n'abanyarwanda muri rusange bibasigire isomo mwanya no wanyu murakoze cyane kugira ngo turi mu gihe cyo kwibuka kwibuka mu bihe bidasanzwe kubera icyorezo cy'uburwayi cyateye ku isi ndetse hano bacu kikaba gihari cya coronavirus aho dusaba abacitse ku icumu gukurikiza amabwiriza
duhabwa n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu by'umwihariko rero reka mbihanganisha ndihanganisha abacitse ku icumu bose ndihanganisha cyane nkomeza abagize umugisha bagize amahirwe yo kubona bamwe mu babo bakabashyingura mu cyubahiro byo dushimira Leta y'u Rwanda kuba yarashubije abanyarwanda bambuwe uburenganzira bwabo abanyarwanda babujijwe ubuzima abagize amahirwe yo kubona babo bakabashyingurwa mu cyubahiro umunsi tukaba tubyibuka ku nshuro 2026 turihanganisha kandi imiryango kuko turabafite benshi bataza babaho baguye ndetse badafite n'icyizere cyo kuzababona abo ngabo baturaje inshinga turatubabaza cyane nubwo n'abandi batubabaza ariko abo igihe cyose tugomba kubazirikana turazirikana cyane ababyeyi b'intwaza bari bafite abo hamagara bari bafite abo batuma uyu munsi bakaba baragizwe barambuwe amaboko bakabahagaze bonyine bari ababyeyi n'ababyeyi bafite agahinda ariko turabihanganije kuko bungutse umubyeyi umubyeyi akaba ari w'igihugu bungutse ubuzima ubuyobozi bwiza uyu munsi bakaba aho bari aho batujwe baganira bakuzuzanya ubwabo bose turabihanganisha muri bino bihe mudusabye gutanga ubuhamya nibyo koko ubuhamya bwanjye jyewe ndabuhera muri 90 kuko akenshi abantu bose batanga ubuhamya bahera muri 94 nibyo kandi mwari mudusabye ko tubibwira abana batoya nibyo nanjye ndasaba ko ubuhamya umuntu uzajya atanga ubuhamya cyangwa se ubuhamya abantu babufite bakwiye kubusangiza abakiri batoya kuko dufite urubyiruko runini runini cyane abenshi batabonye jenoside batabaye muri jenoside hari ababaye muri jenoside afite imyaka mike cyane guhera ku myaka 5 uyu munsi wa none nta kintu azi kugeza bagiye bavukana uyu munsi bafite imyaka 12 mu myaka ishize hari ibyo basoma hari ibyo batumva hari ibyo babaza ariko ntibabifate nk'ukuri jyewe rero mw'abana mwe urubyiruko rw'u Rwanda aho muri hose ibyabaye nibyatubayeho ibyo tuvuga nibyabaye nibyo twabonesheje amaso yacu tujya dusoma ibitabo byagiye byandikwa ku mateka yabaye kuri uru Rwanda muri za 59 za 55 abantu batangire kumenya kwandika tuvuga n'abanyarwanda kugera uyu munsi hari ibyo byanditswe uko bashaka ababyanditse bagiye babyandika uko bashaka ari abakoloni ari n'abanyarwanda na bamwe mu banyarwanda babikora uko bashaka ariko birimo amakosa menshi iyo tuvuga kuri jenoside rero jenoside yabaye mu Rwanda muri 94 iteguye igihe kinini cyane yatangiye kera ariko by'umwihariko tuvuga ibyo muri 94 kuko ibyo abenshi basabwa kuvuganiraho cyangwa kuvuga nanjye ibyo muri icyo gihe simbizi uretse kubisoma yenda harimo amakosa yagiye akorwamo mu nyandiko bamwe bakabitsindagira ko ari byo n'akantu gato twize twebwe mu ishuri tubwira ngo umwamikazi yajyaga guhaguruka agafata inkota akayishinga ku mwana w'umuhutu aha nta hantu byanditse ariko byarigishije byarabitubwiraga mu mashuri cyangwa abantu bakabiganira bamwe bakuru ukumva yuko byabayeho ibyo ntabwo bibe n'ibintu bitabayeho ariko bitugiye kubabwira ni ibintu byabayeho munyihanganira iminota mu mpande ndayikoresha neza nabwiye amazina yanjye wacu mvuka mu karere ka Nyanza mu majyepfo naje i Kigali mamaze imyaka myinshi kuko ubunani bwa 77 umwaka wa 77 utangira nari ndi i Kigali nawijirije i Kigali nari mpamaze amezi agera kuri ane cyangwa uko naje 76 mu kwezi kwa munani urumva iyo myaka y'amezi yose yabaye ariko iyo myaka yose nari ndi i Kigali umunsi ku munsi niyo najyaga iwacu namaraga iminsi ibiri nkagaruka kuko nabanje kwiga ndangije kwiga ntangira akazi narikoreraga nkora imirimo y'ibyo nize ko nize umwuga wo kudoda narawukoraga icyo gihe niwari uhunze nari umunsi n'uwungize uwo ndiwe twariho mu buzima butari bwiza byonyine kuba ari umuswa mu ishuri ntabwo twari abaswa ariko twabujijwe kwiga n'amateka mabi twabujijwe kwiga n'ubuyobozi bubi kuko twagiye dukora egizame ya leta umwaka wa 6 bakavuga ngo ntibishoboka ngo aba naba naba nize ku ifishi yanjye barambajije ngo uri umututsi njye mvuga ko umutu ntabwo nari mbizi ariko noneho uko nari mfite mushiki wanjye wasibiye mu wa 6 tugiye gukora we ku ifishi yanditse ko ari umututsi duhuje ababyeyi bimbera ikibazo bituma inspekta yaravuga ngo uyu nguyu ngo tumumwirukane gutyo ndagenda ariko kuvuga amahirwe abarimu baramwinginga nkora ikizamini ibyo ni ibintu byabayeho ku bantu benshi kandi bizwi ubwo rero urugamba rwatangiraga
atari cyambere z'ukwezi kwa 2019 genere ndi hano mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Nyakabanda wantuye ndimubatse mfite urugo nafite abana batatu atari cyambere muri icyo cyumweru rwose atari cyambere nari mfite uruhinja amaze icyumweru bivutse hanyuma amaradiyo avuga ko Nyangarwanda zateye igihugu nta muntu wemeye guhagarana n'undi ko ibintu bikomeye baravuga cyumva ariko nacyo tujya ku buhari ku bambere turasohoka tujya mu mirimo ariko twubahiriza ibyo badusabye icyo gihe imodoka zazanaga abantu zabazanaga hano kuri city plaza hano kuri inzu ndende yo kwa Paul Nyambuga icyo gihe hari karagiro ryo mu Mutara rya Nyagatare ngira ngo haza imodoka zazanaga abantu hari karagiro hari muza ya leteri yamabacuruzaga amata tujya kureba abantu ariko bari abantu twagomba kureba ko hari abantu twabaga Mutara twari tuzi ko kugira ngo tumenye amakuru avuga ko ari iryo turabibona tubona abantu ariko abajandarume bagatuma abantu batabegera basa n'abari mu kato burira buracya turataha ubwo radio ziragumya ziravuga n'ibindi byinshi ku itariki ya kabiri aho nakoreraga hariya muri Mateus hari studio yitwaga Photolips nari mpahagararanye n'umuhungu witwa Louis Rutamu yari yakoraga kontabilite ku mucuruzi witwa Ruzindana baradufata baravuga ngo twegeranye turavuga ariko ntabwo twegeranye ariko barasubira baravuga ngo ni umuntu buri wese ahagarare kwe ntidusubire kwegerana burira buracya turataha ku itariki ya gatatu mpagaze aho ngaho aho nakoreraga mu gitaro umuryango ubanza nari mpagaze ku muhanda haza abashandarume bari kumwe n'abasirikare bari muri patrol ariko bafite n'abantu babafashe nanjye barandimbuza ntacyo baba bambajije ntaranga muntu nanjye baza ngo ujye imbere tugende tuzamuka ku musigiti turatambika hirya tujya ku Nkuru Nziza oya twaturutse hepfo y'umusigiti twaturutse muri Matos turatambika tugera kuri Gloria turazamuka hari restaurant yitwaga Modern imbere ku Nkuru Nziza dutambika hagati y'amazu ahari uyu munsi wa none harimo agahanda k'amabuye turagenda dutunguka hari house secretary Thierry icyo gihe hari hakoreraga criminology turazamuka no kwa Gasasira duca munsi ya lycée turakomeza no kuri no kwa Kayombya hariya hirya turagenda twerekeza muri ka Kigali tugeze imbere ya clinique hari umuryango icyo gihe uwo muryango iruhande rw'iburyo hari garage ry'abasirikare ubwo twari turi nk'abantu 13 hafi 15 sinuko ariko yari groupe y'abasore baradukomeza baradushora twinjira muri ka Kigali dukata imbere ya Etat Major nyine mu kigo hari mu kibuga cy'umupira turakomeza uyu munsi hari tribune turakomeza hirya tujya kugera hepfo dufata n'umwa jidashefu witwaga Rutamubyanya w'umukiga sana nitombo n'Imana yamunyeretse ndamuhamagara ati bite shanti banzanye hano ati mfite ibyangombwa ndabifite ubwo abandi banciye barakomeza undi mwese ati subira inyuma abandi bakomeza imbere hari urukuta inyuma yaho hari ikibuga cya basket hari ibibuga bya vole ni ukuvuga kuko ntabashije kugera aho ngaho nagarukiye aho ngaho ariko abo bantu ntabwo bongeye kugaruka ku isi sinongeye kubabona kuko nta kasho babayemo barishwe ntabwo rero tuzi niyo barashyinguwe ariko iyo ni ibintu byambaye bijya nabonye ku iyo tariki ya gatatu muri 90 noneho sinasubiye ku kazi nakomeje inzira gutyo ndazamuka mu Nyamirambo ndataha ntabwo byari byoroshye ariko wewe nabwo ubugizi bwa nabi butarabaho ku itariki ya kane ntaho nagiye mu ijoro ry'uwa gatanu ku itariki eshanu hari no ku wa gatanu amasasu yaravuze abantu twese niba bwari ubwa mbere twumvise ibyo bintu uretse ko wewe ntarabonaga ibintu muri filime ariko ntabwo umuntu yari azi kwitora urusaku rw'imbunda imbunda ntoya n'inziremereye n'ibindi byinshi jyaho ntuye rero ndeba iyo ntubiye amaso ndeba muri ka Kigali ndeba cyangwa se ndeba muri Nyamirambo yose na za Kanombe wabonaga ibishashi bitukura nka bya gihe ku minsi mikuru barasa ziriya fe artificielle ubona ari amasasu yungikanye muri kerera nyine radio zivuga ko inkotanyi zinjiye mu gihugu ko nta bantu batemerewe gusohoka n'iki n'iki gitondo cya kare kanamba umwenda wa siporo ndeba hanze umuturanyi wanjye ati yashaka kugize ibyabaye subira mu nzu wambere imyenda uvuga ati habaye intambara ntawe uzi aho bigeze yari umugabo witwaga Moise baranamwishe muri jenoside hano uyu munsi turabona umurambo we
mukanya nkako guhumbya masatatu sura munzu nambara imyenda ngisohoka mbona basirikare imbere yanyu munane ninjira ku mugabo duturanye bitwa Filipo babaza ngo ahane kwa Pauline giye ubwo nabumvaga kandi mbareba ndavuga ni Pauline kwa Pauline hano mbarangira iwanyu ndumwe ni giye babaza mu kabiri uta cyane bati niwe kanaka ni giye barangota bati dube imbunda ya mage warayirashishana muri ka Kigali warayirashishana mu gihe Kigali mu gihe bakivuga gutyo umusirikare witwa Kalisa Ruwe wari umusuriye tuna ndamuzi ndamwibuka n'ifoto ye aravuga ngo ngo hano hantu strategike cyane ngo iyi mbunda yari hantu yarayitumaze ngiye nkumva ibyo avuga umuntu nzi ko bidashoboka ibyo avuga nta mbunda duha amasasu ari hano amasasu ngo yavuye ku musaza witwa Gatemberezi Gatemberezi n'umusaza duturanye nabaye iwe mu gakinjiro Imana yaramurinze n'ubu ari batuye haruguru y'iwanjye yaramaze igihe gito ahimukiye ariko ntacyari gihari mu nzu harimo ibyo kurya harimo andi mazu atuzuye harimo imifuka ya sima barayishwanyaguza basuka hasi ngo bashakamo amasasu bababwiye ko nari mfite uruhinja ibyo mbese barabivanga pe sima ifu y'igiti badukorera ubugome ariko kugira ngo koko barasaka ibyo bashaka nubwo bitari bihari kugira ngo ntacyo bindi bari butubwiye barangije batijya imbere tugende bakira hagati abaje babwe bamwe bajya ku ruhande abandi bajya imbere abandi bajya inyuma nimba ndabazifashe gutya nko twaba umwanzi turabitubwira neza ibyo warabikoze kuva iwanjye ujya kuri stade regional ni nka metero zingahe zirimo cyo nturanye na paopa turamuka twinjira muri porte 4 bagifungura stade kuko numvaga mfite ubwoba ndavuga ni kuko numva ko ngiye gupfa ariko bafunguye umuryango ndebye muri stade mbonye abantu barimo abantu barengaga nka 500 ndavuga ni ntacyo gibaye ni napfa nanga yabura umuntu hamagara izina ryanjye ndinjira hari ikibuga cyakinirwagaho vore hari ya imbere abanyacyubahiro bakunda kwicara bankoreye ubufindo barankubise ibishoboka byose birakorwa barankubise narakubiswe gupfa mu mwuka ibyo umuntu atageze igihe ntacyaho ndabibabwira nakubiswe inkoni nazi izo arizo nakorewe ibintu bitabaho ngo mfite igikomere hano mu mutwe umuntu yari afite grenade imeze nk'inyundo ayinkubita mu mutwe ambaza ngo ufite umugore ndamufite ngo iwabo ni hehe iwanyu ni hehe ngo iwacu ni Inyanza ngo iwabo ni hehe ntibyumve ngo murumva amayeri yabo wavuye iwanyu Inyanza mu Banyanduga ujya gushaka umugore w'ibyumba ngo ni umututsi kazi ni umututsi kazi ati ndibambaje ngo narakubiswe bagera aho bavuga bati ya shinga umutwe ara kuri stade hari ibyuma birazira nkingi byegeranye noneho bacomekamo ibirenge byanjye shinga umutwe ngo nishyire amaboko mu mugongo kubera ko nta n'ingufu nari mfite n'undi wari uzifite ntiyabishobora ibyo bita ngo kwikorera isi nyikubita hasi umugeri hano mu rubavu n'ubuyo mpakanze ndatoneka ariteka urumva muri 1990 n'umwaka w'ibihumbi bibiri ni ikintu ki nari mfite mfunira niko navuga nahise ninyanja nshinga rwose byo nakubivuga n'ibintu byambayeho ariko ubwo niba hari bavuze ati umuntu arafite umureke naguye aho nongeye gusa n'ufite ubuzima ndi muri esikariye mu bigiye bandyamishije mu ngazi ariko nubwo bantaye aho mu ngazi hanyuma abantu twari mwasanze benshi bakira hagati gutya baragumya barambungiza hari nka saa tanu z'amanywa saa tanu n'igice bigeze mu masamo nuko imodoka zatundaga abantu nuko imodoka zazanaga abantu nuko imodoka zatundaga abantu nibwo nigeze kwegura gatwe mbona masaa cyenda mbona umusaza witwa Kahabaye n'umukecuru witwa Mariana ayo n'amaso narabyiboneye n'amaso n'umusaza witwa Gabudoni umusaza muremure yikoreye imashini izi mashini zandikaga bageze muri marembo ya stade mu muryango wa mbere uwo mukecuru n'umukecuru munini pe rero umukecuru mwiza munini barambwira ngo bagendeshe amavi n'uwo musaza yari mu ntibati batuye tukivugiza ngo bagendeshe amavi bazamuye amaboko ngo iyo mashini ngo nibyo bandikiranaga n'inyenzi mu byo guhimba gusa ubugome bari bafite nuko aho ngaho nkumva saa moya z'ijoro barahamagara ngo cya kindi cyari gifite umutwaro ngo cya kindi gifite imifuka y'amasasu kuko bari bazi aho bansize baraza barahankura banshyira mu modokari bansohora muri stade twerekeza iwanjye
tugezeyo muri iryo joro bahamagara umugore nari tukana tubiri tw'indahekana rwose nuko naho gahinja nari mfite abakozi babiri bahita babwira umukungu n'umukobwa ngo turavuze ngo muve ahangaha muri uru rugo bacana amatara bafungura amadirishya ngo ntagire umwe dusubira kubona ahangaha ndabwira ntumva mumbabare harimo umusaza umwe mu premier serija yagaza mu rugo nari duturanye ndababwira ntumva icyo mugambiriye ndakibona yamushaka kunyica ni munyice unyicire imbere y'umuryango wanjye nabibona cyangwa se mutwicane kuko kwirukana abakozi mukadutwara ajya n'umudamu wanjye mugasiga izi mpinja aba bari abana batoya umwe yavutse nani n'umunani undi avuka inani n'icyenda undi urwo ruhengero rwo muri 90 murumve imyaka bafite nta rufite imyaka ingahe umukuru afite imyaka 2 wo muri 88 noneho umu premier sergeant ndavuga ati mwanyemerera nkanywa amazi arambira ngo ndeba yaka ari umusaza w'umunyabyumba yatwaraga umusirikare w'umajoro twa nyambame ahita bampa amazi yo kunywa umwana wanjye w'imfura witwa Serge yari afite agakinisho k'akamodoka k'imikwege araza agonga umusirikare ati wikubita papa wikubita papa umusirikare azamura ikirenge aragakandagira k'akamodoka k'umwana agahwata kaba umwana amufashe ku asa n'umujugunye cyangwa nta mugabo wandashe akugira ngo umwana sinzi ibyo navuze ariko namubwiye amagambo mbabaye cyane ubwo wa musaza aravuga atanga isaruti kundi muntu ntamenye ipeti rye ati mureke tugarura abakozi abakozi barabagarura ariko noneho ugiye bafata na madamu noneho baradusohoraga none n'uruhinja turagenda tumanuka mu muhanda wa Nyakabanda uyu munsi harimo amabuye tugezeho uburira na kaburimbo dutandukura muhanda kwa Kadafi ntitwasubira ntitwajya hepfo Nyabugogo dusubira tujya kuri Mosque tugeze hariya kuri La Demoiselle misangaro y'umuhanda turongera turamanuka hariya kaburimbo yose tujya za Saint André tugeze haruguru ya Saint André dukata umuhanda w'iburyo tujya ku Kivugiza hepfo gato ya station ya ERP hari icyo gihitwaga ERP hari ikigo cy'ababikira b'abakarmelita tuhageze baravuga ngo hatugeze niheye ngo urahazi ntabwo mpazi kuko abasirikare twari kumwe mu modoka barafite imbunda bazishyize mu misaya yanjye ubwo madamu uri iruhande dukikiye umwana umutima wanjye ni kubona ari mpazi birumvikana ko twera tujya mu misaya ariko ndavuga ngo nimvuga ngo ndahandi ahazi barambaza ibyo mpazi ndavuga ngo si mpazi tugeze hepfo gato bati kwa kahabaye niheye n'undi musaza witwaga Leonard nti ntabwo mpazi nabwiye ko ahandi ntazi rwose hari mwabonye ntuye mpemukiye vuba ntabwo mpazi turagenda tugeze ku hepfo ahantu hari agataba gatoya haruguru y'umuhanda hari hatuye umugabo witwa Hitimana Noheli wari umunyamakuru wakoraga kuri ukoraga Radio Rwanda nyuma aza gukora RTLM noneho baravuga ngo barabahamagara ngo muri he bati turi ku Kivugiza bati hari ahantu turi kubona tugeze ahantu hari icukiro ry'amase y'inka hatabye mwimbunda ayo magambo bayavuze rwose numva noneho bati kwa kahabashye bati kwa kabaye ntabwo uhazi ntabwo mazi rwose dukomeza ku gahanda turazamuka dutunguka iyo uzungurutse ugaruka n'ubundi kuri kaburimbo turazamuka tugaruka kuri stade tugarutse kuri stade bahagarara stade twari imodoka y'ikombi baravuga ngo abangaba tubajyanye muri ka Kigali ntakintu twari gukora twebwe ariko noneho barababwira barabahamagara ku cyombo ngo nibagaruke mu modoka nibinjire muri stade barakaza twinjira muri stade turagenda duhagarara hahandi hafi ya ka kabuga noneho bose bavamo hari umukapiteni w'umujandarume w'ikiyobe hari n'umugabo witwa Ndenge y'inka wari umumajoro wari uyoboye kahuye batuye kahuye yabaga muri Kigali Ndenge y'inkungu yari ripoti nzaza no guhabwa irindi peti ndetse aza no kuba umudepite mu nteko ishinga amategeko muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ariko umutima mubi wabo n'ingeso mbi zabo zamugaragaje aje gutorokana n'abandi wari minisitiri w'ingabo witwa Manuel barahunze urongo igihugu nanone kubera ubugome bwari mu mitima yabo tukihagera bavuyemo mbwira umutambi mfe rero tuvemo natwe nibura tunapfe abantu bamenye ko dupfuye kuko hari abantu benshi batuzi umugati nange kuva ankurura mwaka umwana ndasohoka amagarara hanze mpagana abwa barankurikiye kubera ko urumva yari amaze icyumweru byari afite ubwoba yakurikiye uko byari bimeze
yagize amarozi noneho ndenge nka uyu mukwihehe basobanura ko wari umudamu wanjye ati si ikindi cyari kiri ahangaha muri iyo mvugo nkoresheje ati cyari kiri hano umugikubita mu gisubizo hariya uwo mugore nasubira umudoka ari mu mujyane kuko bari bavuze ko tujyanye muri Kigali nubwo kuko mufite umujyanye muri Kigali dutandukana ubwo ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa cumi muri 90 barongera barankubita ndanogoka nubwo kurashira donc jyewe narahamagarwaga nko kubitwa gusa nubwo nagenda nagisigaye aho ndagira buracya batangira kuducamo amatsinda prefecture par prefecture ndetse tugeze mu maprefecture y'u Burundi nari muri prefecture ya Gitarama abantu bagenda baduhishyira amakomine tuvukamo navugaga muri komine ya Kigoma ugasanga yaduhira abantu muri kumwe muri groupe y'abantu 10-20 se batanu se gutyo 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 ariko noneho baza kongera kumpamagara kugira ngo bankubite ndakubitwa rwose bishimishije tumuze gutyo ariko noneho umwaka n'ubu birarangiye barankurura banjyana akazu k'abanyamakuru kabamo hariya uyu barahavugure hasi nzi ukuntu hameze umunsi hari utuyira tubiri uyu munsi imodoka zinjiraga iburyo n'ibumoso hagati hari n'akazu k'abanyamakuru kuri Stade Regional inyuma yaho rero hari ahantu barundaga abantu haza kwinjira bisi mu masaha cyangwa z'ijoro zo gupakira abantu bishwe bapfuye kuko hari abazanaga biciye nko mu modoka zabo cyangwa se bakaza bakarundamo abantu ngaho nanjye nari ndaho ngaho mu gupakira abantu ngiye kuko numvaga ndi muze mfata ikirenge cy'umuntu wari uri mu mushoferi aravuga ati umupfu arazutse ndamukeneye ntabwo nazutse ntabwo napfuye ndamuhamagara kuri twe Gaspar ati niba uri umuntu wanjye ati ko ari inyenzi ati ntabwo ari inyenzi barangurura bakira hamwe abayobozi bicara niho hari abantu basaze twabashyira kera hari twaga bakamiri hari abantu b'imfura benshi cyane urakeye ku cyumweru mu masaha 7 haza imodoka y'ikamyo ya Mercedes Benz yahoze muri mini transco cyangwa se yari iposta ipakiye ibyo kurya imineke n'iki haza koroneri buregeya ndamureba n'abandi basirikare bakuru na procureur general Nkubito na minisitiri w'ubucamanza yitwaga Mukiza ndaza kuryibuka hari abasirikare benshi na majoro Muza uyu waza kuba general uyu Munyakazi baravuga ngo abantu bari bashonje abantu barasakuza ngo harimo abagore batwite hari abarwayi za diabete harimo abana batoya abantu bari batangiye gupfa barapfaga rwose urumva iminsi itatu nta kurya nta kunywa kuwa gatandatu ku manywa hariya hepfo hari vestiyeri hari igiti cy'umwembe hari n'igiti cya voka iyo tuvuga ibi ngibi abantu bakagira ngo namakabya nkuru bantu batoya mu mutabashije kubona byabaye muri iki gihe byabaye muri kino gihugu n'ibindi twiboneye n'amaso yacu abantu bageze aho bavuga bati mureke tujye kwihagarika nta kintu yari afite yihagarika umuntu abitekereje yaragiye agize hari n'utubare tw'igihe yahise yurira igiti cy'ipapayi ipapayi arayihekenya ubwo n'abandi baboneraho igiti cy'imyembe barayisoroma imyembe bararya mu isegonda imwe byari bishizeho byari ibiti bibiri bitandukanye ubwo noneho bafungura amazi bahasiga mu rusanda rumwe kugira ngo bajye baza banywa amazi hano abajandari bakabaga bamwe na bamwe ntimunywa amazi arabica oga mu kanwa kuko hari haje n'ibintu by'ururenda niba urwo inyungu uteye mu kanwa ntimunywa amazi murabo kuko abantu barapfaga tubireba hari abantu bafashwe bavuye guhaha bafite ibishyimbo bibisi bafite babirya bagapfa ubwo ku cyumweru iyo bintu babizanye bereka abantu ibyo kurya ariko ntibabibaha bereka abantu ibyo kurya ko bafite imineke ariko nta muntu n'umwe bigeze bahereza n'akaruna kamwe ko kurya iyo modoka irakata iragenda mu gihe cya 10:00 irapakurura haza amabisi ya leta haza n'andi makamyo ya leta batangira gupakira abantu twebwe baraducagura dushyira muri bisi 3 hari zajya ku murongo bagenda bazita amazina izi zirajya muri gereza ya Kigali izi zirajya mu Ruhengeri izi zirajya muri hari speciali Ruhengeri gereza ya speciali Igitarama ya speciali aba barajya
duhaguruka mu masaha tugeze aha Kigali hari muri gereza ya kugereza ya Kigali ubwo twinjije amabisi ariko njya kugenda nafashe imfunguzo z'anifite kumufuza hano zo kuzaho naziwanje aho nakoraga nakoreraga zari kumwe n'izo mu rugo njya nkubitonda mbira nti ubu ministre w'icamo